akabizo sheri ngaho tujye mu nzu nta kibazo dore mu nzu nanga sheri kandi subaye sheri Pori ntabwo ari hano nakubeshaga ntabwo nakubeshaga ngo ndimo kwereke Sinimfisha kuntu wambwira ngiye sheri utajya kuryama hasi baby Mungu ndazufite imitungo oya dore inzu niyi ngiyi wayibonye dore inzu niyi sheri uzi ukuntu mu nzu ikosoye ngwino makwereke Shari nanjye amafaranga tugiye kubakisha indi ntago nabyiyumvisha amafaranga ayo mafaranga uri kubona wabonye yanjye Kasemani wowe uri kubona amafaranga yose tutayahaha waragize ukamfata ukansubiza mu nzu reka yateye imirangi ariko kukiri sinanayinjiramo uzi ko nameze neza nawe ubundi si ikingurure kingurane gutya sindi kubona yo ikinyenga ariko sheri yo ntabwo najya muri iyi nzu ntabwo ntayijyamo ahantu hameze gutya kweri Yo, cyane urakomeye wowe iki bamabura siko batari gukoma barira wari urimo gukubura ndabona ukomeye nta kibazo ufite gusa nanjye kubona ko umeze neza nta kibazo ibyangwe mbande hose wajya ureba umuntu ukabona aba yifunze ariko ni bya bindi byacu nyine nk'abantu bagera i Kigali kubona ukomeye nsigaye ndaryama nko gutekereza nkumva ndagukumbuye mwana byataye wowe uri kubyumva ute ntawe nkunda wagira ngo uzabe wanjye ntabwo ndakoza nkubugarabya nkagusiga amavuta kugufata nkakoza neza ibirenge hose mbese nkugukorera ka masaje ntabikora ntagerageza ibintu bishakwa uzajya umva buri kimwe cyose kuburyo nzajya ndagira mu nzu abantu bakaba baturaje wa mugore wa Bruce gakeya ariko uninduka manga genda wumva umuntu yo ni wewe yo Sheri Johnny John. Shushu bebe na yo. Sheri wa muntu Sheri uyu muntu muraziranye. ariko tanti abantu bakubuza gukora ntibanduke Komera mabuja. ndakomeye Komera cyane. abasheri banje mwese bashire byakuzanye ntabashiri mwagiye gukora akazi ku kintu nanjye nzakundana oya jya ukora akazi ibyo bashiri ugomba ese bagushatse bataguterese oya ariko nyine baranterese ariko uracyari mutoya ndacyari muto kandi igenda telefone we ngora kumugora babarira kumvikane ibidasanzwe jango wa Sheri na telefone bigira zigeze ngira ino mubwire usakana nuzaniye yo urase kurabikoze yo ndese uyu muntu uramuzi wowe telefone yanjye
wagiye umvurije abakobwa b'i Kigali bose nuko mujaga muraba ubwo nyine urangatiye bahise bareba amazi kinguraniye cyayi ubwo murangatiye nyine urebye nanjye nizo mpambaye ariko ntari bitewe yuko mwe mu kazi nakubwiye ko nabyishyuye mu kazi yana yafite muri jere ariko dushaka wicara hano yo akabizo none se sheri ubundi bariya urangiza ndisaba umuhungu baherutse kuvuga we by'ingurube kwa data zikari byo nanjye numvishe buriya n'imbogo niko none yarayitegereje kuko uriya bamwambitse n'abapingusi ubwo utamwitegereje hano yaramukase pe kabisa uzikari edishama buriya ni bari tukabisa ashaka umva narukunda ariko sheri wabe rarundi warabona nakunze nawe shaka nawe tukabisa tatine we ndavuze ngo uyu muhungu natahe umwana wabuze yabora ute ngo uri muri ibi natahe nahaguruke atahe ndavuze ngo taha mabuje bantumye gutereka oya taha ndavuze ngo natahe oya tanki natahe oya mwiruka natahe oya no shaka utaha nta wundi nuwawe se umwana yabuze amata umva twese turajyana twese turajyana okay yawe ushaka kugenda umva sigana akazi sigana amahoro bye bye mu bigori nje kwirebera mukecuru abakobwa b'iki gihe nabo sha bishoro byanje nahataye amayoga za byeri inkoko iki isuboko amafaranga nshizeho ikinga by'amazu nake ibintu nk'ibyo ngibyo koko shaka ni ibyo mbonye ahangaha shaka nyure mu bigori uretse twafotora ukavuga ninyure mu bigori ukasani shakire igiceri zako ngaho ndi musheri shaka kabisa ngiye kukugira umugore iri joro nakurara naho yesu we arari byiza aho urabona ibintu bihabaye mbere ko mabuja yatwirukanye ufite inzu sha inzu irahari tukabisa nziza nziza wibuke ko ari umusore nabenze nakunda ariko sawa kuki ukunda kubiga ntacyo ariko warakoze urabenga ntabwo urambera wanjye tukabisa umva buri sha tukabisa sha umva ngiye kukugira umugore Amabara mwana yo sha tugenda tukabisa nawe ubundi tugende munsi darara mu munyenga sha sheri ari byiza rwose sha ndagukunda nanjye ndagukunda azikora akayaga kari ku muhango mba ni ikinyenga yego yesu we yo sha umva mubwiye tukabisa ijoro urambeshya urambeshya ntacyo nzakora ntabwo ninzakora ubu n'uyu munsi urihagarara ndihangana ntabwo byakunda tukabisa mba ndihangana tugende twerekeye iyo nzu nziza sha umva reka ndaje nkwereke tukabisa naho ubundi se urabona ntahangaha turimo tuhakosora tugende nayikwerekera hano hirya naho ubundi se wa muntu we tukabisa iyo nzu iri he ngwino nta kibazo ariko sheri uragenda gutegura oya sheri karabe nyine ntacyo tugenda nkwereka inzu urabona abana nyine ni hano nihe hapfore mwana ikona gukunda nanjye ndagukunda tukabisa akabizo sheri ngaho tujye mu nzu nta kibazo
dore muzu nanga sheri kandi subaye sheri Pori ntabwo ari hano nakubeshaga ntabwo nakubeshaga ngo n'amakwereke siniyumvisha ukuntu wambwira ngiye sheri utajya kuryama hasi baby umuhungu ntacyo ufite imitungo oya dore inzu n'iyi ngiyi wayibonye dore inzu n'iyi igeretse none ukamushaka sheri igiye muri uzi ukuntu mu nzu ikosoye ngwino makwereke ntabwo nanakwinjiramo ntabwo nanakwinjiramo njyewe ukafata ukansuzugura umuntu ufite amafaranga angana utya na sheri nanjye amafaranga tugiye kubakisha indi ntabwo nabyiyumvisha amafaranga ayo mafaranga uri kubona wabonye ayanjye akase mani wowe uri kubona amafaranga yose tutayahawe warangiza ukamfata ukansuzugura mu nzu urakoze yateye imirangi ariko kuki sinanayinjiramo nyine uzi ukuntu ameze neza nawe ubundi si ikingura urebe kingura ni gutya sindi kubona ntajyamo yo ikinyenga ariko sheri yo ntabwo najya muri iyi nzu ntabwo ntayijyamo ahantu hameze gutya kweri